shikamye ku masezerano meza y'umukiza wanjye mpora nsingiza, nzahora musingiza ndanguruye, shikamye ku masezerano, shikamye ku masezerano y'umucunguzi, masezerano y'umucunguzi wanjye, shikamye ku masezerano y'umucunguzi, masezerano y'umucunguzi. Bene data abavandimwe mukunda umwami Yesu, reka nezezwe no kubasuhuza mu izina rya Yesu, kandi nezezwe no kubifuriza imigisha y'Imana. Nejejwe n'uyu mwanya mwiza nongeye guhurira namwe muri gahunda yo kwiga ijambo ry'Imana. Hari hashize iminsi tudahura muri iyi gahunda, ariko kubera umugambi w'Imana mwiza twongeye guhurira muri iyi gahunda, kandi ku rwanjye ruhande ndabishimira Imana. Tugiye kuganira icyigisho kandi nifuza ko cyagirira abantu bose akamaro, ntikigire intambara kibatera mu mitima yabo. Ngiye kuvuga ku bintu biriho uyu munsi bigaragara yuko abantu benshi bibabujije amahoro mu mitima yabo, ariko mbere yuko ibyo bintu mbivugaho ndagira ngo ngire ibintu bibiri mbanza kuvuga. Ikintu cya mbere ngiye kuvuga, nubwo ngiye kukomoza ku bintu by'urukingo bimaze iminsi bizenguruka mu matwi yacu, ntabwo ikintu ngiye gukorera iki cyigisho ngo mvugire ayo magambo, ntabwo ari ukugira ngo nshishikarize abantu kwikingiza, nta nubwo yewe ari ukugira ngo mbabwire yuko kwikingiza ari ibintu byiza ntacyo bitwaye. Icyo ni ikintu kimwe nifuza ko abantu bazirikana mu gihe baba bakurikirana iki cyigisho, kubera ko igihe cyinshi abantu bajya bakunda kumva ibinyuranye n'ibintu biba byarimo bivugwa igihe cyigisho cyatambukaga. Nagiye mbyumva mu byigisho byagiye bitambuka binyuranye, ukumva umuntu yumvise ikintu kinyuranye n'icyari kirimo kivugwa mu cyigisho. Niyo mpamvu rero nshaka kuvuga yuko ntabwo ngiye gushishikariza abantu kwikingiza, nta nubwo ngiye kubabwira yuko kwikingiza ari ibintu byiza, ko nta kibazo bitwaye. Icyo ni ikintu kimwe nshaka ko muzazirikana mu gihe muzaba muteze amatwi iki cyigisho. Ikindi kintu cya kabiri nshaka kuvuga mbere yuko ntangira iki cyigisho, ndagira ngo mbanze nisegure ku bavugabutumwa bene data bagenzi banjye, kuko ntifuza yuko iki cyigisho cyagira umuntu n'umwe gikomeretsa. Ntabwo nifuza ko cyababera uburyo bwo kutabafasha, kandi mu kugikora nifuza ko cyafasha buri muntu wese. Rero abavandimwe banjye duhuje gahunda y'ivugabutumwa, ntabwo nifuza ko bakumva muri iki cyigisho yuko ari uburyo bwo guhangana nabo cyangwa kubarwanya, ahubwo ndifuza yuko cyakongera kikabafasha kugira ngo kibagirire akamaro, nk'uko n'ibindi bumvise mu ijambo ry'Imana bagiye banigisha abandi nabo byagiye bibafasha. Rero nshuti zanjye bavandimwe, cyane cyane mwebwe duhuje umurimo w'ivugabutumwa, ndabiseguraho cyane mbabwira yuko kwigisha iki cyigisho atari ukugambirira kubakomeretsa, nta nubwo ari ukugambirira guhangana cyangwa kuvuguruzanya, ahubwo kubera yuko maze iminsi meze nk'umuntu ufite intambara mu mutima. Murabizi neza ko maze iminsi ntakora ibyigisho, ariko maze iminsi meze nk'umuntu ufite intambara mu mutima, wagira ngo muri njyewe harimo abantu babiri. Numva iki cyigisho ngiye gukora mu gihe gitoya nagikora, ubundi ngatekereza ku kuntu abantu bashobora kubyakira ku buryo nagerageje kubirwanya, ariko nashoje nemejwe yuko iki cyigisho nagikora, kandi mboneyeho kwisegura ku bavandimwe kugira ngo iki cyigisho bazacyumvire mu mwuka mwiza no mu mutima mwiza, bazumve ko atari uguhangana, bazumve ko atari ukuvuguruzanya, nta nubwo ari ukwibasira abavugabutumwa bagenzi banjye, ahubwo ni ukugira ngo Imana idufashe twese kandi twuzuzanye. Ndatekereza yuko icyo nashakaga kubanza kuvuga mbere yuko ntangira icyigisho ndakibabwiye, yaba icyo mbabwiye yuko atari uburyo bwo gushishikariza abantu kwikingiza cyangwa kubabwira ko nta kibazo kibirimo, yaba no kwisegura ku bavandimwe banjye yuko icyigisho cyabagirira akamaro, ko atari impamvu yo kugongana ngo dusekurane imitwe, ahubwo kuko twese Imana yadutoranyije ni impamvu yo kugira ngo twunganirane. Reka rero mbere yuko dutangira iki cyigisho kiri buze gushingira ku masomo abiri cyane, reka mbasabe duhombeke amaso maze dusenge. Mana yacu nziza,
data wa twese udukunda, wowe wadutoranyije akaba atari twebwe twagutoranyije, ahubwo wowe ubwawe watugiriye imbabazi uradutoranya, unezezwa nuko tutarimbuka, ahubwo unezezwa nuko twahabwa ubugingo buhoraho, bigutera gukora ibintu byose byatuma uwo mugambi wawe ugerwaho wo kuduhesha ubugingo uhabwa icyubahiro. Turagushimye muri uyu mwanya kuko utugejejemo tugihumeka umwuka w'abazima. Tuzi ko hari byinshi biba bihiga ubugingo bwacu byakagombye kuba byaraduhitanye, ariko kubw'umugambi wawe mwiza ufitiye umuntu wese muri twe byaguteye gukomeza kuturindira umutekano, kuko wifuje yuko amaherezo twazaba mu bwami bwawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Dusabye umugisha kugira ngo ubwo tugiye kuvuga ijambo ryawe uduhe umugisha w'umwuka wera. Ijambo ryawe ridusobanukire kandi uduhe umutima mwiza wo kuryakira tunezerewe dushima izina ryawe. Uturinde ko hari umuntu n'umwe ijambo ryawe ryagusha mu mutima we, ahubwo turagusabye ngo n'ufite intege nkeya ijambo ryawe rimubyutse, rimwongerera intege mu bugingo, rimufatishe imyanzuro myiza ishingiye kuri gahunda y'Imana, kandi rizatubera mendeze yo kuzagera mu bwami bwawe. Tugushimiye ko twumvise, tugushimiye ko witeguye kuduha byinshi ndetse birenze n'ibyo tugusabye. Turagusabye ngo byose udushoboze kubyakira twishimye kandi tunezerewe dushima izina ryawe. Tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu. Amen. Nari maze kubibabwira, ngiye kuvuga ku magambo ashingiye ku bintu bimaze iminsi binyura mu matwi yacu by'urukingo. Kandi ndagira ngo mbabwire ko iki cyigisho tugiye kuganiraho tuzagira n'icyigisho kindi cya kabiri kizagifasha kumvikana neza, kizatuma umugambi wo gukora iki cyigisho wumvikana neza. Ariko icyo uyu munsi tugiye gukora gifite umutwe uvuga ngo intwaro z'intambara yacu. Ndagira ngo mbabwire, kubera yuko turi abakirisito Imana yadutoranyije, yaduhaye n'intwaro tugomba kurwanisha urugamba rwa gikirisito. Ndagira ngo nsome isomo nifuza guheraho ryanditse mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto mu gice cya 10, ngiye gusoma ku murongo wa 3 ngeze ku murongo wa 5. Hari amagambo avuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu. Uyu ni umurongo ukomeye cyane, aho Pawulo avuga ibintu bimureba bikaba binatureba natwe nk'abakirisito. Aravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu. Umurongo wa 4, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi, dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomororere Kirisito. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Iri somo ririmo riravuga yuko nubwo turi abantu bameze nk'abandi, ariko ntabwo turwana nk'uko abandi bantu barwana. Ndetse nta nubwo intwaro dukoresha mu ntambara zacu ari intwaro nk'iz'abandi bantu bakoresha, ahubwo turwana mu buryo bw'Imana ndetse tugakoresha n'intwaro z'Imana. Pawulo wanditse iri somo ni nawe wanditse isomo ryanditse mu rwandiko rw'Abefeso mu gice cya 6 kuva ku murongo wa 10, aho noneho yavuze intwaro z'Imana abantu b'Imana bagomba kurwanisha mu rugamba rwabo rwa gikirisito. Reka iryo somo naryo turisome mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso mu gice cya 6 ku murongo wa 10 turageza hepfo ku murongo wa 17. Umutwe w'amagambo uhanditse uravuga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana. Ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Iki ni ikintu nifuriza umuntu wese uteze amatwi ijambo ry'Imana. Ndamwifuriza gukomerera mu mwami wacu, kandi ndamwifuriza gukomerera mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, bitewe nuko nzi neza ko turi mu gihe kibi cyane, igihe cy'injyana muntu, igihe ubukristo bwa buri muntu wese umwanzi abwibasiye kandi yifuza kuburimbura. Ndifuriza umuntu wese umugisha wo gukomerera mu mwami wacu, kandi ndifuriza umuntu wese umugisha wo gukomerera mu mbaraga z'ubushobozi bw'Imana bwinshi.
Imana yacu ifite imbaraga z'akaburarugero. Ndifuriza umuntu kugira amahoro ashingiye kuri izo mbaraga z'Imana, adashingiye ku mutekano wo mu isi, kuko uko tugenda twigira imbere umutekano wo mu isi ugenda urangira n'amahoro yo mu isi agenda ashira, ariko tugomba gukomerera mu mwami wacu no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Umurongo wa 11, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ndagira ngo mbabwire bene data bavandimwe, uburiganya bwa Satani, bwa bundi bw'igiranyo ni nyinshi, bwiteguye gutsinda umuntu wese, kandi ijambo ry'Imana ritugiriye inama, riratubwiye ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gutsinda uburiganya bwa Satani. Uburyo bwose bwaza bwigize nyoni nyinshi, uburyo bwose bwaza bwijijishije, kugira ngo ubwo buriganya mubashe kubuvumbura kandi mubashe kubutsinda. Nari ndimo mbabwira ibyerekeranye n'ibintu by'urukingo. Uyu munsi nzi neza ko byambuye abantu amahoro n'umutekano, kugeza ubwo uyu munsi abantu b'abakristo bameze nk'aho ku byerekeranye n'ahazaza habo bifitemo kwirwariza, wagira ngo nta Mana bagifite igomba kubarengera no kubarwanaho. Nshuti zanjye bavandimwe, ndabizi neza ko umwanzi aba yiteguye kugirira abantu nabi, ndetse ijambo ry'Imana ritubwira mu gitabo cy'Ibyaduka yuko iyo Satani abonye Imana yiteguye guha abantu umugisha, Satani ahita amera nk'utanguranwa, akaza mbere maze akazana ikintu abantu bazahugiraho maze kikabajijisha, bigatuma umugisha Imana yifuzaga guha abantu batawubona. Nigeze gukora icyigisho mvuga ibyo bita microchip. Abantu baza kubyumva nabi bagira ngo ndimo ndabashishikariza kwakira urukingo, nubwo muri icyo cyigisho nta rukingo nigeze mvugamo, ariko ikintu ndi kuvuga gisa n'icyenda kwegerana n'icyo navuze muri icyo cyigisho. Iyo Satani abona Imana yiteguye guha ubwoko bwayo umugisha, Satani ahita atanguranwa, maze mbere akazana ikintu abantu bazahugiraho, maze bakagitaho umwanya wabo. Uwo mugisha Imana yifuzaga gutanga abantu ntibawubone, kandi ubwo bakaba bahushije intego. Nk'ubu ndabaha urugero. Iyo ndebye uburyo imitwe y'abantu ishyushye ku kibazo cyerekeranye n'urukingo, natekereza uburyo tugeze mu gihe nanone mu nama zibera mu ijuru Imana yiteguye gutanga imvura y'itumba. Ariko nkibaza ngo abantu bashyushye ku byerekeranye n'urukingo barimo bacukumbura ibintu byanditse mu binyamakuru, barimo bacukumbura amagambo abaporotisiye bagiye bavuga mu buryo bwo guhangana kwabo, mbese banafite n'undi mwanya bongera kuri uwo nguwo, barimo bashakisha uburyo bose bategura imitima yabo ngo umwuka wera nk'imvura y'Imana ibagweho. Ijambo ry'Imana rijya ritugira inama yuko tugomba kuboneza urwabya rw'imitima yacu kugira ngo umugisha w'Imana uze muri urwo rwabya. Mwabonye yuko hari ibyangombwa bigomba kuzuzwa kugira ngo abantu bahabwe imvura y'itumba, ni uguhangana n'icyaha kiri mu bugingo bwabo kugira ngo bakineshe. Ariko aho kugira ngo abantu bahangane n'icyaha kiri mu bugingo bwabo, uyu munsi umwanzi aratanguranwa, akazana ikindi kintu abantu baba barimo bahangana nacyo, ku buryo bameze nk'abantu bari ku rugamba rwose. Kandi ibyo bintu ni gahunda y'umwanzi Satani, ndababwiza ukuri. Kandi ndagira ngo uyu munsi twongere duhindukize amaso yacu ku rugamba rwa gikristo rwo kurwanya icyaha Imana yatubwiye kujyaho. Nimusasoma muri Bibiliya mu Baheburayo harimo isomo rivuga ngo ntabwo twari twageraho tuvusha amaraso mu ntambara turwanya icyaha. Iryo somo rimwe rishaka kutubwira ko umwanzi umwe dufite ni icyaha, kandi imbaraga zacu zose tugomba kuzerekeza ku kurwanya icyaha. Ibindi bintu byose bishobora kubaho ntabwo tugomba kubitaho igihe cyacu.
uyu munsi ikibazo cy'ibyerekeranye n'urukingo ndabizi ko cyashyuhije ubwonko bw'abasiyantifike, ba bandi bafite ubushobozi bwo gukora ubushakashatsi bitewe n'ibyo bize, barimo barahangana n'abandi basiyantifike nabo, bamwe bavuga yuko urukingo ari rwiza, abandi bavuga yuko urukingo ari rubi. Ariko ndagira ngo ngire inama bene data b'abavandimwe muri Kristo yuko urwo rugamba dukwiriye kururekera abasiyantifike, maze bo ubwabo bakaruhangana, maze twebwe ikibazo cyacu tukacyerekeza mu gushaka umwiteguro uzatubashisha guhagarara neza igihe natwe urugamba rwacu ruzaba rwagezweho. Ndagira mbabwire yuko ubu turi mu kayubi k'ikintu gikomeye, ariko aka kayubi kazavaho maze urugamba rwacu natwe rugerweho. Urwo rugamba rwacu rwo ntabwo abasiyantifike bazaba barurimo, igihe cyabo kizaba cyararangiye. Bene data bavandimwe, abasiyantifike barimo barakora ubushakashatsi maze bagaterana amagambo mu buryo bwo guhangana, bamwe bavuga ikibazo cy'urukingo, abandi bavuga icyiza cyarwo. Abasiyantifike urugamba rwabo rurashyushye, kandi reka urwo rugamba tururekera abasiyantifike maze hagati yabo bahangane, twebwe umwanya wacu tuwushyire ku kibazo natwe kitureba cyo gutunganya urwabya rw'umutima wacu no kwakira umugisha Imana yasezeranye, kugira ngo urugamba rwacu rugiye kuzakurikiraho narwo ruzaba rutarimo abasiyantifike, tuzabe turi abantu biteguye neza. Uyu munsi abapolitisiye bamwe bayobora ibihugu barahanganye hagati yabo ku kibazo cy'urukingo, ariko urwo rugamba reka tururekera abo bantu maze imbaraga zacu tuzerekeze mu cyerekezo Imana yadutegetse yuko tuzerekezamo. Rero nshuti zanjye bavandimwe, reka twumve yuko intambara yacu ntabwo ari intambara nk'iz'abandi, intwaro zacu ntabwo ari intwaro nk'iz'abandi, ahubwo iri somo riravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Kugira ngo tubashe gukomera ku munsi mubi kandi kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe, ijambo ry'Imana yatubwiye ngo nimutware intwaro zose z'Imana. Nshuti zanjye bene data bavandimwe, ndababwira iki kintu atari ukugira ngo wenda duhangane nk'uko namaze kubibabwira, ahubwo ari ukugira ngo umuntu wese abone ikintu cyamufasha, kubera yuko urugamba rwacu rurimo ruregereza cyane. Nubwo mbizi ko hari abantu benshi uyu munsi bamaze gufata kurwanya urukingo mu mbaraga zingana n'izo bazarwanyamo itegeko ry'icyumweru, hari abantu benshi cyane banatekereza ko hari urukingo ari ikibazo kingana n'urwego icyumweru kizaba ari ikibazoho, ariko ntabwo ari byo. Ntabwo urukingo ari ikibazo nk'uko icyumweru kimeze. Ni nayo mpamvu abantu barwanya urukingo nk'abarwanya icyumweru, bagakoresha amahame Imana yavuze mu kurwanya icyumweru, bakaba ariyo bakoresha mu kurwanya urukingo. Ibyo bintu biri mu ndi mutego w'umwanzi, kandi ndabasabye nimubyitegereze neza maze uwo mutego muwuvumbure, kubera yuko ubundi Imana yacu igumye ikaba Imana yacu. N'igihe ibintu bitameze neza, hari uburyo tuba tugomba gukoresha abapagani batazi. Ntabwo tuba tugomba gukora nk'uko abapagani bakora, kuko abapagani yo ukuntu bakora ni gute? Bahita bashakisha uburyo, bashaka uburyo abantu baba benshi barwanya ikintu, bakavuga batahari buriya nibaba benshi bizatuma iki kintu abantu bavuga yuko abakirwanya ari benshi maze bagihagarike. Ntabwo ubwo ari bwo buryo bwo kurwana bwa gikristo, ahubwo uburyo bwa gikristo ni ubuhe? Uburyo bwa gikristo, niba uri umuntu w'Imana neza, ukaba wariyeguriye Imana neza, n'ibibazo uzajya uhura nabyo uzajya ubyereka Imana yawe kandi uyisabe kukurengera. Wari uzi yuko abantu b'ahantu utuye bose
umurenge utuyemo wose n'akagari n'umudugudu bose utuyemo bashobora gukingirwa, wowe ugasoza ari we wenyine uvuyemo udakingiwe. Ntabwo ugomba gukoresha ibintu bya majorite nk'uko abo mu isi babigenza. Abo mu isi bo ikibazo bagihagarikisha kukizanamo abantu benshi bakirwanya, ariko wowe jya urwana mu buryo bw'Imana, ikibazo cyawe ucyereka Imana kugeza ubwo abanyabyaha bose bashobora gukingirwa, wowe ugasigara uri umuntu w'Imana udakingiwe. Kubera iki? Mu gitabo cy'Imigani mu gice cyaho cya 10 ngiye gusoma ku murongo waho wa 24 haranditse ngo icyo umunyabyaha atinya nicyo kizamubaho, ariko icyo umukiranutsi yifuza azagihabwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro cyane. Niba rero ibintu wumva bikubangamiye mu mutima wawe, genda ubitekerereze inshuti yawe Yesu. Tugira indirimbo ya 64 ivuga ngo mbese uhagarikiye icy'umutima, bibwire Yesu. Mbese ubabajwe no kubura ituza, bibwire Yesu. Barimo bakubwira yuko ibintu byose ubibwire Yesu. Ndetse isomo ryo muri Bibiliya ryo riravuga ngo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana. Reka mbabwire, ntabwo tugomba gufata ibitekerezo byacu ngo tubishyire ku karubanda nk'uko abantu bo mu isi babigenza, ngo tumere nk'abantu bagiye guhangana bati natwe ntituzemera, ngo tumere nk'abantu bagiye gushaka popularite y'abantu benshi cyane baza bahagarare muri uwo murongo ngo hari biturufu yo kurwanya icyo kintu. Oya, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye kandi muzabihabwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Ijambo ry'Imana riduha amasezerano menshi, ritubwira yuko uretse no kuba abandi bakingirwa wowe ugasigara udakingiwe. Wowe wenda ushobora kumbaza uti ibyo bintu byashoboka biti? Kereka niba utizeye ko Imana ishobora byose. Ariko niba wizera ko Imana ishobora byose, jya urwanisha intwaro Imana yashyizeho, maze ibintu byereke Imana, uburyo bikubangamiye uyibyereke, kandi nurangiza uruhukire mu mahoro y'Imana. Noneho Imana ishobora gukora ku buryo abantu bose muturanye bakingirwa, maze ugasigara ari wowe wenyine udakingiwe. Ibyo bintu birashoboka cyane, kubera ko icyo umukiranutsi atinya ntikizamubaho, ariko icyo umunyabyaha atinya kizamubaho. Niyo mpamvu ntabwo ugomba kwifatanya n'abanyabyaha ngo munarwane mu buryo bumwe, ngo mukore ishyirahamwe ngo hari abantu nibaba benshi biratuma urukingo ruhagarara. Wowe kora ku giti cyawe, ikibazo cyawe ukibwira Imana. Uretse no kuba abantu bose bashobora gukingirwa ugasigara wowe ari we wenyine udakingiwe, ijambo ry'Imana riranatubwira muri Zaburi 91 ku murongo wa 7. Reka wumve ikintu ritubwira, umbwire niba ari cyo cyoroshye kurenza kuba abantu bakingirwa ugasigara ari we wenyine udakingiwe. 91 umurongo wa 7 haranditse ngo abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Umurongo wa 8 uzabirebesha amaso yawe gusa ubone ibihembo by'abanyabyaha, kuko ari we buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kizakugeraho kandi nta cyago kizegera ihema ryawe, kuko azagutegekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. N'andi magambo muzayasome muri iyi Zaburi ni nziza. Rero niba abantu 1000 bashobora kugwa iruhande rwawe, niba abantu inzovu bashobora kugwa iburyo bwawe ntibikugereho, ni gute washidikanya ko ahantu utuye bose bashobora gukingirwa we ntukingirwe? Imana niyo idufatira umwanzuro w'ibigomba kutubaho cyangwa ibitagomba kutubaho. Ntabwo abantu bo mu isi ari bo badufatira umwanzuro, kuko twayobotse ubundi bwami bw'Imana, kandi kuko tudafite imbaraga zo guhangana n'ubwami bw'isi, ikibazo cyacu tukibwira Imana ishoboye guhangana n'ubwami bw'isi, ikaba ariyo yerekana uko ibintu byacu bigomba kugenda. Rero dukwiriye gukomera tukarwanisha intwaro z'Imana, kandi tukarwana mu buryo bw'Imana. Uyu munsi ibyo bintu biba bihangayikishije abantu, dukwiriye kubaho dufite amahoro ava ku Mana. Ndifuza gusoma amagambo yanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kuri page 310. Ni ku cyigisho gifite umutwe uvuga ngo urwandiko rwa nyuma Pawulo yanditse. Ni urwandiko yandikiye Timoteyo. Harimo amagambo avuga ngo Imana yatanze ibyangombwa bihagije kugira ngo umuntu abashe gutsinda ikibi kiri mu isi.
Bibiliya ni ububiko bw'intwaro, aho dushobora gukura intwaro dukoresha mu ntambara. Tugomba gukenyera ukuri, icyuma kidukingira igituza kigomba kuba ubutungane, tugomba gutwara intwaro yo kwizera, tukambara ingofero y'agakiza, kandi tugatwara inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Igihe dutwaye izo ntwaro, tugomba guca inzira yacu mu nzitizi n'imitego by'icyaha. Hano Pawulo arimo aravuga amagambo akomeye mu Befeso mu gice cya 6, avuga uburyo tugomba gutwara intwaro z'Imana, kandi muribuka n'amagambo twasomye mu rwandiko rwa 2 rwa Bakorinto mu gice cya 10, uburyo Pawulo yavuze ngo nubwo tugenda turi abantu nk'abandi, ntabwo turwana mu buryo bw'abantu, n'intwaro zacu ntabwo ari intwaro nk'iz'abandi. Nshuti zanjye bavandimwe, ndagira ngo mbereke impamvu iki kintu dugomba kucyitondera cyane mu bintu tukivugaho. Muzabibona neza abantu iyo barimo barwanya urukingo, nababwiye ko bakunda kwifashisha ibyandikwa mu binyamakuru. Rero muzabona ko natwe iyo tugiye kwigisha iki kintu wenda mu buryo bwo kubuza abantu kwikingiza, bihita bidusaba ko natwe twifashisha izo ntwaro abandi bakoresha zo gusoma ibinyamakuru. Kubera iki? Kuko duhita tubura ikintu cyadushyigikira mu ijambo ry'Imana, bityo tugasanga intwaro yo kurwanya ibyo bintu ntayo dufite, kandi kuko twashatse kujya kuri urwo rugamba, bigahita bidusaba kwifashisha intwaro n'abandi bantu b'isi bose bifashisha mu kurwana. Ndabinginga cyane iki kintu tukirebere mu murongo wagutse cyane, kuko ndabizi neza ko iyi Imana igiye gutanga umugisha. Ndabizi ko kandi ubu turi mu gihe Imana yifuza gutanga umugisha udasanzwe, kuko Imana izi ko imbere yacu hari urugamba rudutegereje, rwa rundi uyu munsi abantu batangiye kurwana barwitiranya. Hari urugamba rudutegereje imbere, kandi ijambo ry'Imana rivuga yuko mbere yuko turwinjiramo tugomba kubanza guhabwa umugisha mu rwabya rwacu, kandi kugira ngo duhabwe umugisha mu rwabya rwacu tugomba kuba twerekeje imbaraga zacu mu gukura imyanda mu rwabya rwacu. None ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo Satani abonye Imana igiye gutanga umugisha, Satani ahita atanguranwa mbere, maze akazana abantu ikintu imbere bagomba kuba barimo bahangana nacyo kugira ngo umugisha w'Imana bawubure. Mwari muzi ko ibyo bintu ari byo byabaye mu mwaka w'888 igihe Imana yifuza gutanga umugisha. Wari uzi ko Satani aba yarazanye ibintu byabaringa, maze ibyo bintu abantu bakaba barimo barwana nabyo, maze umugisha w'Imana bakawubura. None rero nababwiye ngo intwaro z'intambara yacu zitandukanye n'intwaro z'intambara zo mu isi. Ngaho namwe nimwitegereza igihe tugiye kurwanya urukingo, turi buhite tubura intwaro dukoresha, biri buhite bidusaba kwifashisha intwaro abo mu isi nabo bakoresha. Usange natwe tugiye gukoresha ibintu byanditse mu binyamakuru, tugiye gukoresha amagambo abapolitisiye barimo baterana hagati yabo. Usange nicyo kintu tugiye kurwanisha urukingo. Kubera iki? Twagiye mu rugamba rutari urwacu, none twabuze intwaro twakoresha mu ijambo ry'Imana, biri budusabe gushaka intwaro zo mu isi. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo iki? Reka iryo somo nongere ndisome, ryanditse mu rwandiko rwa 2 rwa Bakorinto mu gice cya 10 ku murongo wa 3, haravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu. Kandi ibi bintu ni ukuri pe, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi. Ndagira ngo mbahe nk'urugero. Nk'ubu dushobora gufata igihe tugasengera icyo kibazo, aho kugira ngo imbaraga zacu tuzimarire mu guterana amagambo, aho kugira ngo imbaraga zacu tuzimarire mu bushakashatsi, dushobora gukora nk'ikintu Saduraka na Meshaki na Abedinego na Daniyeli bakoze. Muzasome mu gitabo cya Daniyeli mu gice cyaho cya 2, igihe umwami yari amaze kurota inzozi, bikagaragara yuko ananiwe kumenya ubusobanuro bwazo, itegeko rigatangwa yuko umunyabwenge wese agomba gupfa. Ntabwo abo basore bagiye kubaza umwami ngo turazira iki, nta nubwo bagiye kuvugana nawe ibintu byinshi, ibintu byabo babishyiriye Imana.
iyo usomye muri Daniyeli mu gice cya 2 ugasoma ku murongo waho wa 17 ugasoma no ku murongo wa 18 haranditse ngo nuko Daniyeli ajya mu nzu ye abibwira bagenzi be Hananiyeli na Mishayeli na Azariya kugira ngo bingingire Imana yo mu ijuru ibyo bihishwe ngo ibagirire imbabazi batarimburanwa n'abanyabwenge bandi b'i Babuloni. Nawe umva intwaro bakoresheje. Ntabwo bavuze bati natwe turi abantu bakomeye no kwigerera ku mwami biroroshye. Bajyanye ikibazo cyabo imbere y'Imana bahita bakoresha intwaro yanditse muri za ntwaro zanditse mu Befeso mu gice cya 6 ivuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Ubonye yaba iki kibazo cyaradutse maze ubwoko bw'Imana bugahita burwanira ku mavi, wari uzi ko Imana yari kubuha umugisha byanashoboka igaha n'umugisha n'abandi batasenze? Nshuti zanjye, mwari muzi yuko mu gihe cya Daniyeli Imana itarokoye Daniyeli wenyine, ahubwo n'abandi banyabwenge bose babigiriyemo umugisha bitewe n'abantu bari bazi gukoresha intwaro zabo neza ndetse bazi n'uburyo bagomba kurwana urwo rugamba rwagezweho. Ariko ndimo ndababwira yuko bitewe n'uko duhita dusanga icyo kintu kitanditse muri Bibiliya. Nk'ubu ndajya mbabwira ikintu gikomeye. Ubundi uzajya uhura n'ikintu cyadutse, icyo kintu ugasanga nta kintu Bibiliya yigeze kivugaho, cyane cyane yuko uko tuzagenda twigira imbere mu isohora ry'ubuhanuzi tuzagenda duhura n'ibintu tutabona ahantu byanditse muri Bibiliya. Rero nuhura n'ikintu kitanditse muri Bibiliya ntugakore uko ushoboye ngo ushake amahame yo kukigenderaho. Wenda ushobora gusenga kugira ngo Imana iguhe ubuyobozi mu mutima wawe bw'ukuntu wakwitwara, kandi nubwo Imana yaguha ubwo buyobozi mu mutima wawe ntugahite ubuhindura ihame abantu bose bagomba kugenderaho. Hari ibintu Imana iba yaratubwiye mu ijambo ryayo bimeze nk'umurongo wa rusange abantu bose bagomba kugenderaho. Hari n'ibintu Imana itigeze itubwira, ahantu Imana iba yarazigamye izajya ivuganira n'umutima wa buri muntu wese. Hari abantu bajya bagira gutya bakarota nk'inzozi ukumva nizo bahinduye ikibwirizwa, wenda hakaba hari icyigisho Imana yifuje kubigishiriza muri izo nzozi, yabahaye ubutumwa bubareba bo ubwabo ariko bagahita babuhindura ihame abantu bose bagomba kugenderaho. Niwumva ikintu cyaje kikakujijisha kandi ukabona icyo kintu nta makuru asobanutse Bibiliya igitangaho, ukabona n'umwuka w'ubuhanuzi nta makuru asobanutse ugitangaho, icyo kintu ujye ufata umwanya ugisengere ku giti cyawe kugira ngo Imana iguhe umurongo wakwitwaraho kuri icyo kintu. Icya kabiri, igihe Imana iguhaye umurongo wakwitwaraho kuri icyo kintu ntugahite uhindura umurongo ngenderwaho kuri buri muntu wese. Oya, ni umurongo wawe. Ni nayo mpamvu Imana itawutanze mu buryo bwa rusange nyine. Hari igihe kiba kizagera Imana ikagikorana n'abantu bayo, abandi bantu batayobotse inzira y'Imana nyine inzira yabo igahita ihagararira aho ngaho. Nshuti zanjye muvandimwe, nimutekereze nk'aba bantu kugira ngo babone umwami yashyizeho itegeko ryo kurimbura abanyabwenge bose. Abo bantu nabo barakomeye, ni ba minisitiri, ariko ntibavuge bati reka twitwaze gukomera kwacu tujye kubaza umwami ikintu cyamuteye ibyo bintu. Bakavuga bati intwaro z'intambara yacu ntabwo ari intwaro nk'iz'abandi barwanisha, bagahita bajya kurwanira ku mavi. Ariko se imbaraga zacu butuzimariye he? None se niba twari tugeze mu gihe Imana igiye kuduha wa mugisha dusezeraniye, cyane cyane ko Satani azana ikintu cyabaringa abizi neza ko igihe cya wa mugisha cyageze, niba twari tugeze muri cya gihe cyo kwakira wa mugisha, uyu munsi imbaraga zacu tukaba turi kuzikora ku bushakashatsi, kandi ubushakashatsi bufite abasiyantifike bene bwo. Ndagira ngo mbabwire nshuti zanjye, Imana ishobora guhamagara umuntu w'umuswa ntazayoba inzira na rimwe kubera ko afite Imana umuyobozi we. Ni nayo mpamvu iyo tugiye kwigisha iby'urukingo, kubera ko duhita tubura amakuru mu ijambo ry'Imana, bihita bidusaba kwifashisha intwaro abapagani nabo bifashisha. Ndagira ngo mbabwire rwose Imana idufashe tumenye umutego umwanzi ashaka kudutega. Ndabizi neza ko nituvumbura ashobora no kuzaza n'undi, ariko tugomba kuba turi abantu b'Imana. Reka nsome amagambo yanditse mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa kuri paje 310. Imana yatanze ibyangombwa bihagije kugira ngo umuntu abashe gutsinda ikibi kiri mu isi. Kugira ngo dutsinde ikibi kiri mu isi, reka wumve ibyangombwa bavuze Imana yatanze.
Bibiliya ni ububiko bw'intwaro aho dushobora gukura intwaro dukoresha mu ntambara. Tugomba gukenyera ukuri. Umva ibyangombwa bihagije Imana yatanze ngo turwanye ikibi kiri mu isi. Tugomba gukenyera ukuri. Icyuma kidukingira igituza kigomba kuba ubutungane. Tugomba gutwara ingabo yo kwizera, tukambara ingofero y'agakiza, kandi tugatwara inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Iyo dutwaye izo ntwaro, nimwumve izo ntwaro, tugomba guca inzira yacu mu nzitizi n'imitego by'icyaha. Izi ntwaro ni mubarizo mwifashisha, kandi ndajya mbabwire ko izi ntwaro nizo Pawulo yagarutseho mu Bakorinto, aravuga ngo intwaro z'intambara yacu zigira imbaraga zo gusenya ibihome. Namwe nimutekereze isengesho ryasenzwe na Daniyeli na bagenzi be kugira ngo rihindure ibintu byose umwami yibwiraga. Wa wundi watangaje itangazo aba ari utangaza irindi yivuguruje. Mbese murumva imbaraga z'izo ntwaro? Reka dutekereze mu gihe cy'umuntu bita Esiteri n'uwo bita Morodekayi. Mu gitabo cya Esiteri mu gice cyaho cya 4 tugiye gusoma kumva ku murongo wa 15 tugeze ku murongo wa 17. Nuko Esiteri atuma kuri Morodekayi aramusubiza ati, genda uteranye abayuda bari i Shushani bose, mwiyirize ubusa munsabire, mumara iminsi 3 ku manywa na nijoro mutagira icyo murya cyangwa munywa. Nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko, kandi niba nzarimbuka nzarimbuke. Morodekayi ahera ko aragenda bigenza atyo uko Esiteri yamutegetse. Murabizi neza ko iki gihe hari hatanzwe itegeko ry'ikubagahu yuko abayuda bose bagomba kurimbuka maze bagatsembwa. Esiteri yari umwamikazi, ariko mushobora kwibaza impamvu atavuze ati umuntu watanze iri tegeko ni umugabo wanjye. Kandi murabizi yuko abagore bagira imbaraga ku bagabo babo, ariko kuko Esiteri yarazi Imana, yaravuze ati iki kibazo kirakomeye, ngomba kujya kugitekerereza inshuti yanjye Yesu, ngomba kukibwira umubyeyi wanjye. Nababwiye amagambo avuga ngo ibyo mushaka byose bijya bimenywa n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nshuti yanjye, ibitekerezo byacu bigomba kuba bizwi n'Imana. Ikitubangamiye ntabwo tugomba kwiha rubanda, tugomba kukibwira Imana. Igihe Esiteri na Morodekayi n'abandi bayuda basengaga, umwami wavuze yuko bazarimbuka agatanga itariki, ni nawe mwami izo ntwaro zakuye kwizima ahindura icyo cyemezo. Ibyo bituma twumva amagambo avuga ngo nubwo tugenda turi abantu twambaye imibiri nk'abandi, ntabwo turwana mu buryo bw'abantu, kandi n'intwaro z'intambara yacu ntabwo ari nk'iz'abantu. Njya nibuka intwaro umuntu bita Petero yarwanishije, koko byagaragaye ko arwanisha intwaro y'abantu. Igihe Yesu bamufataga mu gashyamba ka Getsemani muri Yohana mu gice cya 18, Petero ngo yahise afata inkota aca umuntu ugutwi, ariko Yesu aramubwira ati urugamba turi kurwana si urw'umubiri, turimo turarwana urugamba rw'umwuka. Intwaro tugomba gukoresha n'iz'umwuka. None subiza inkota yawe mu rwubati. Nshuti zanjye bavandimwe, Imana iradushakira ibintu birutaho kuba byiza, kandi umwanzi nawe arashaka kutujijisha, ariko Imana yaduhaye ibyangombwa byose bishobora gutuma duca icyaha mu nzira tukakinesha, n'intwaro z'umwuka. Ndetse murabyibuka neza amagambo yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye. Ngiye kubaha urugero rukomeye rwanditse kuri page 151 ndetse na page 152 kugira ngo mwumve iyi ntwaro yo ndimo ndayibashishikariza mu buryo bwihariye. Intwaro yitwa isengesho, nubwo mu cyigisho kizakurikira kinzababwira indi ntwaro, ariko ndagira ngo mvuge iyi ntwaro yitwa isengesho kuko nzi neza ko ifite imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi ibintu byananiranye. Ndabizi neza ko abantu bari kwizima ifite imbaraga zo kubagamburuza, kandi igihe Imana yabona yuko itahagarika urukingo, twebwe abagaragu bayo ishobora guhagarara ku bugingo bwacu, abantu bose bo mu mudugudu dutuyemo bagakingirwa, agasigara ari twebwe twenyine tudakingiwe. Nk'uko isomo ryatubwiye ngo uretse no gukingirwa, abantu 1000 bashobora kugwa iruhande rwawe, bamwe bagwa iburyo bwawe, abandi ibumoso bwawe, abandi haruguru, abandi hepfo, maze ukabirebesha amaso yawe.
yawe gusa, ukabona ibihembo by'abanyabyaha. N'ubundi abanyabyaha kuko baba bazarimbuka, ntabwo gukingirwa aricyo kiba gikomeye ku buryo wavuga ngo Imana kuki itabarinze gukingirwa. N'ubundi kurimbuka nibyo bikomeye kandi nabyo bazarimbuka, ariko umuntu w'Imana nta kibi kizamugeraho, nta n'ikizegera ihema rye. Kandi igihe wumva ibintu biguhangayikishije, ntugashaka uburyo ushaka abantu benshi ngo ahari murwanye ibyo bintu muri benshi, ngo ahari abantu nibabona muri benshi bizatuma babihagarika. Wowe jya urwana ku giti cyawe kandi urwane mu buryo bw'Imana, ukoresha intwaro z'Imana. Abandi nubwo itabihagarika, wowe izakurinda ku giti cyawe. Reka nsome muri iyi paje 151 mu ntambara ikomeye. Ni ku cyigisho kivuga iby'ubuhakanyi bw'ibikomangoma cya 11. Ngiye gusoma amagambo Martin Luther yavuze. Aravuga ngo igihe abanzi bakomeye bashyiraga hamwe kugira ngo basenye ukwizera kuvuguruye, kandi inkota ibihumbi byinshi zikaba zarasaga n'izikubanguriwe, Luther yaranditse ati, bigaragara ko muri iki gihe ba Luther bari mu gihe gikomeye cyane, igihe ahari cyaba kimeze nk'icyo turimo cyangwa icyo twenda kujyamo. Igihe abanzi bakomeye bashyiraga hamwe kugira ngo basenye ukwizera kuvuguruye, kandi inkota ibihumbi byinshi zikaba zarasaga n'izikubanguriwe, Luther yaranditse ati, Satani ari kwenyegeza uburakari bwe. Abayobozi b'itorero batubaha Imana bari mu bugambanyi, kubw'ibyo twugarijwe n'intambara. Nimwingingira abantu bacu kurwanisha kwizera no gusenga bafite umwete imbere y'intebe ya cyami, kugira ngo abanzi bacu nibamara gutsindwa na mwuka w'Imana babone ko nta kindi bakora uretse gutanga amahoro. Icyo dukeneye kuruta ibindi, ari nawo murimo w'ingenzi dufite, ni ugusenga. Reka abantu bamenye ko bageraniwe n'ubugi bw'inkota ndetse n'uburakari bwa Satani, nibasenge rero. Mbega uburyo uyu munsi dukeneye gukoresha iyi ntwaro. Kuri paje 152 arakomeza ngo, amasengesho yo mu rwiherero yavagamo imbaraga yanyeganyeje isi mu gihe cy'ubugorozi bukomeye. Aho mu rwiherero niho abagaragu b'Imana bashingiraga ibirenge byabo mu masezerano yayo biturije. Mu gihe cy'amakimbirane yabereye Augsburg, ntabwo Luther yamaraga umunsi adafashe nibura amasaha 3 asenga, kandi agatoranya ayo masaha mu masaha y'igihe cyiza cyo kwiga. Ubwo yabaga yiherereye mu cyumba cye, abantu bumvaga asuka imbere y'Imana ibiri mu mutima we mu magambo yo kuramya, kubaha ndetse n'ibyiringiro. Nk'igihe umuntu avugana n'inshuti ye, yaravugaga ati, nzi yuko uri umubyeyi wacu n'Imana yacu, kandi kutazabura gutatanya abatoteza abana bawe, kubera ko wowe ubwawe uri kumwe natwe muri aka kaga. Uyu murimo ni uwawe kandi ni wowe watwemeje kuwukora, kubw'ibyo data dutabare. Nshuti zanjye bavandimwe, nimutekereze igihe Martin Luther yari arimo, nimutekereze igihe ubugorozi bwari burimo, ariko nimutekereze intwaro yakoresheje, intwaro yitwa gusenga. Mu gitabo cy'intambara ikomeye kuri paje 261 avuga ibyo umuntu bita Wolf. Aravuga ngo ubwo bamugiraga inama yo kutishora mu bantu buzuye ubugome kandi b'abanyamahane adafite intwaro, Wolf yarababwiye ko afite intwaro, arizo isengesho, ishyaka rya Kristo n'ibyiringiro ko afashwa na Kristo. Yaravuze ati, ikindi kandi nujuje umutima wanjye urukundo nkunda Imana na bagenzi banjye, kandi mfite Bibiliya mu ntoki zanjye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Reka twige gukoresha intwaro Imana yatubwiye, kandi tuzikoreshe nanone mu buryo Imana yatubwiye. Iyo usomye mu gitabo cy'umugenzi, mu Kristo igihe yari ari mu rugendo, ageze ahantu bita mu gikombe cya Mucisha bugufi, hahandi yarwaniye na Paruwoni, ngo yarahageze asanga akwiriye gukoresha intwaro yitwa inkota, ngo maze ahita akura inkota ye mu rwubati, ahita atangira kurwana na Paruwoni, kandi iyo ntwaro yarayikoresheje arwanya Paruwoni aramutsinda. Icyitonderwa,
igihe yari avuye muri icyo gikombe cyamucisha bugufi yahise agera mu gikombe cyitwa igikombe cy'igicucu cy'urupfu, ngo arangije abona ibibazo ahuriyemo nabyo, ntabwo yarwanisha intwaro yarwanishije Aparuwoni ngo atsinde, ngo ahita ahindura intwaro, inkota ayisubiza mu rwubati, ngo ahita afata intwaro yitwa uburyo bwose bwo gusenga. Iyo ntwaro niyo noneho yifashishije mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu kandi mushoboza kuhatambuka. None ijambo ry'Imana atubwira ngo nimutware intwaro zose z'Imana. Buri ntwaro yose muri ziriya ntwaro zanditse mu Befeso iba ifite ahantu izakora n'ahantu izatambutsa abantu batari gutambuka baramutse batayifite. Hari igihe umuntu agera ijambo ry'Imana nubwo ari ryiza ariko akaba atari ryo ryabasha kumunyuza ahantu runaka, akaba akwiriye gufata ibihe byo gusenga no kwereka Imana ikibazo afite, maze akazagera ahandi hantu ijambo ry'Imana rikaba ari ryo rimubera intwaro agomba gukoresha kugira ngo atambuke. Murabyibuka yuko iyo bavuga Yesu yakoreshaga intwaro bita ijambo ry'Imana, ndetse bamuvuzeho amagambo akomeye ngo iyo abantu babaga barimo bamurwanya kandi batumva uruhande arimo, ngo yakoreshaga gushyigikira uruhande arimo kuvuga ijambo ry'Imana. Nshuti yanjye muvandimwe, tugomba gufata intwaro z'Imana akaba arizo dukoresha mu rugamba rwacu, kandi igihe Pawulo yazandikaga yari azi ko zizakoreshwa kuva ku muntu wa mbere wabayeho kugeza ku muntu wa nyuma uzabaho kugira ngo imperuka ize. Dukwiriye gukora nk'uko Imana yakora, nk'uko Yesu yakora aramutse ari aho natwe turi. Uyu munsi ntabwo dukwiriye kurwana nk'uko ab'isi barwana, ahubwo dukwiriye kurwana mu buryo bw'Imana. Kandi nababwiye ngo niba wumva ibintu binaguhangayikishije, nta kibazo bitwaye kuba ibintu byaba biguhangayikishije, kuba byaba biguteye ubwoba si icyaha, ariko icyo kibazo mu buremere bwacyo uko ukiyumvamo gishyira Imana, kandi numara gusaba Imana ubufasha jya uruhukira mu mahoro yayo, utuze umenye ko Imana nk'umubyeyi izaguhitiramo ikintu cyiza kandi ko ikibi Imana izakikurinda. Ndagira ngo mbasomere isomo ryanditse mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Ni isomo ryiza cyane, nifuje kuri batura mu gice cyaho cya 26 tugiye gusoma ku murongo wa 3, turasoma no ku murongo wa 4. Hari amagambo avuga ngo ugushikamishijeho umutima uzamurinda aba mahoro masa kuko akwiringira. Mbese mwari muzi ko umuntu ushikamishijeho Imana umutima izamurinda? Wari uzi yuko ibintu bizaza bikajya bica iruhande rwe iburyo bwe n'ibumoso bwe Imana ikamurinda? Umuntu ushikamishijeho Imana umutima izamurinda b'amahoro masa, kandi n'igiteye ubwoba cyane injoro ntikizamutinyisha, n'umwambi ugenda ku manywa na mugiga igenda mu mwijima, n'abantu 1000 bazagwa iruhande rwe. Imbaraga zawe zishyire mu gushikamisha Imana h'umutima. Icya kabiri, imbaraga zawe zishyire mu kurwana n'ikintu kimwe Imana yita ko ari cyo mwanzi wawe wenyine, ni icyaha kiba muri wowe. Icyo kintu bari cyo ufata intwaro urwane nacyo, ibindi bintu byose bifite agaciro gake cyane. Ikintu kimwe gusa cy'icyago, ikintu kimwe gusa kizagukoraho, ikintu kimwe gusa kizakujyana igihenomu, ni ikibazo cy'icyaha. Kandi ugomba kurwana intambara ngo ukavusha amaraso mu ntambara urwanya icyaha. Rero umuntu ushikamishijeho Imana umutima izamurinda aba mahoro masa. Umurongo wa 4 uravuga ngo mujye mwiringira umwami iminsi yose, kuko umwami Yehova nyine ari we rutare ruhoraho iteka ryose. Ndagira ngo nanagusomere amagambo akurarikira kwiyiringira Imana yanditse mu gitabo cy'abahanuzi n'abami kuri page ya 84, ni ku cyigisho cya 12 cyitwa kuva Iyezereli ukajya Horebu. Amagambo avuga ngo mu byo abantu bose banyuramo hajya habaho ibihe byo kubura ibyo bari biteze no gucika intege gukomeye. Iyo aba ari iminsi y'umubabaro, kandi biba bikomeye cyane kwizera kw'Imana ikiri icyita ku bana bayo bari ku isi. Ibi bihe rwose tujya tubigeramo pe, abantu bagacika intege ndetse bakibaza niba Imana ikibitayeho nk'uko yajyaga ibitaho. Ariko mu gihe uzaba ugeze muri ibyo bihe nk'uko n'uyu munsi waba ubirimo, umva ijambo ry'Imana inama rikugira. Aba ari ibihe akaga kibasiye ubugingo kugeza ubwo bisa naho gupfa biruta kubaho.
icyo gihe niho abantu benshi bareka kwiringira Imana maze bakabatwa no gushidikanya. Kandi iyo baretse kwiringira Imana bakabatwa no gushidikanya, bahita banakurikizaho gutangira kwirwanirira no gutangira gutira intwaro z'abapagani akaba arizo barwanisha. Icyo gihe nibwo abantu benshi bareka kwiringira Imana maze bakabatwa no gushidikanya, bagafatwa mu ngoyi yo kutizera. Iyaba muri ibyo bihe twabashaga kurebesha amaso y'umwuka maze tukamenya ubusobanuro bw'ubuntu bw'Imana, twabona abamarayika baharanira kudukiza kwirwanirira. Nshuti zanjye bavandimwe, mbega uburyo dufite Imana itwitayeho, mbega uburyo Imana ikontorora ibintu bibera mu isi, bya bindi abanyapolitike bo mu isi bafite nk'imigambi. Ndagira ngo nanababwira amagambo akomeye. Iyo usomye mu gitabo cya Yobu mu gice cya 5 ku murongo wa 12 haranditse ngo Imana yica imigambi y'inshakura. None iyaba muri ibyo bihe twabashaga kurebesha amaso y'umwuka maze tukamenya ubusobanuro bw'ubuntu bw'Imana, twabona abamarayika baharanira kudukiza kwirwanirira, maze urugamba rwacu tukarwereka Imana. Ndagira ngo nanagusomera andi yanditse kuri paje 86 avuga ngo hari umuti wizewe ku bantu bacitse intege. Mbese waba ugeragereshwa no gutwarwa gutekereza akaga gakomeye kakugarije cyangwa gucika intege? Nshuti yanjye, mbese akaga kakugarije kari imbere yawe niko kugatekereza urumva ari byo biguhangayikishije? Mbese waba ugeragereshwa no gutwarwa no gutekereza akaga gakomeye kakugarije cyangwa gucika intege? Mu minsi y'umwijima w'icuraburindi, igihe ibigaragara byerekana akaga kakuri imbere, witinya, izera Imana. Imana izi ibyo ukeneye kandi ifite ububasha bwose. Urukundo rwayo n'imbabazi zayo bitagerwa ntibyigera bicogora. Ntuzigera utinya ko Imana izananirwa gusohoza isezerano ryayo. Ninyakuri ku iteka ryose ntabwo izigera ihindura isezerano yagiranye n'abayikunda, kandi abagaragu bayo bayikiranukira izabaha urugero ruhagije ruhuje n'ibyo bakeneye. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Rero muvandimwe kandi mwene data, ndakurarika cyane kugira ngo we kugira ubwoba, we gukuka umutima ibyo abantu bari gukora mu isi bye kukwibagiza ko hari Imana yakuremye ikagucungura. Ujye wibuka ko ibintu Imana yagutambukije ari byinshi cyane, bimwe ushobora kuba warabibonesheje amaso ibindi ntubibone, ariko uyu munsi ikibazo cyawe gitura Imana kandi uruhukire mu buntu bwayo. Ndagusabira cyane kugira ngo Imana ikubashishe, kandi ndifuza kukubwira isomo ryiza nifuza gusorezaho. Nubwo nari narisomye ariko ndagira ngo nongere ndisome kugira ngo ribe nk'isomo ryo kuzirikanwa muri iki cyigisho ryanditse mu Befeso mu gice cyaho cya 6 maze dusome ku murongo wa 10. Isomo ryiza cyane rinejeje nifuza kugutura wowe twabanye muri iki cyigisho. Riravuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami wacu no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. 13. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Imana iha umugisha buri muntu wese, imugirire neza uko imbabazi zayo zingana. Nubwo ntababwira ngo Imana izakorera buri muntu wese muri twebwe iki cyangwa kiriya, ariko Imana ifite inzira zirenga 1000 ishobora gukirizamo abantu. N'igihe uzabona urupfu rwakugezeho neza, ukabona nta bundi bwinyagamburiro byarangiye, ukabona umwanzi wawe yagushyikiriye, uzavuga uti wa mwanzi wanjye we kunyishima hejuru, mfite Imana. Nubwo kandi waba waraguye uzayimubwira uti nimbwa kandi nzabyuka. Reka mbabwire, nubona wageze no ku munwa w'imva, Imana izagufashe ubashe kwibuka kugira neza kw'Imana, ubashe kwibuka imbaraga zayo z'akabura rugero, maze nubwo waba warigeze ugwaguza, wenda warabaye nka Jorome, wa wundi wabonye urupfu rumusatiriye akabona akwiriye kwikiza, maze imbere y'abantu agahita yihakana ubutumwa bwiza, ariko yaje guhabwa amahirwe ya kabiri, abona yakoze ibintu by'ubugwari, maze urupfu rwongeye kumugeraho rumusatiriye, aravuga ubu ngubu singitinya urupfu, Imana ishobora kundokora nubwo naba ngeze mu munwa warwo neza.
urukingo ntiruranaza, sibyo? Hari n'igihe rwazaza abaruzanye bakazacika intege batarakugeraho, wabibwirwa n'iki? Hari n'igihe abaporotisiye bazarwana n'abandi baporotisiye, abantu bakabona byabaye urugamba bakaruhagarika, wabibwirwa n'iki? Hari igihe bazarugutera maze urwo rukingo icyo barugutereye ntigikore maze rugapfa, wabibwirwa n'iki? Wowe ikibazo cyawe kibwira Imana uko kingana, uko wumva kikuremereye bari kukibwira Imana, kandi usaba Imana igushoboze guturiza mu buntu bwayo. Mbese waba ugeragezwa no gutekereza akaga kakuri imbere? Izere Imana ntizigera yirengagiza cyangwa itererane abantu yagiranye isezerano nabo. Reka Imana ikubashishe, reka Imana igushoboze, kandi reka imbaraga zawe uyu munsi uzerekeza aho ugomba kuzerekeza, aho ugomba kurwana n'umwanzi wawe uruta abandi ari we cyaha. Icya kabiri, reka uyu munsi niba uri mu mayira abiri ukaba wumva rwose ibintu bikubujije epfo na ruguru, ndakurarikira kwizera, kandi abantu b'Imana reka bahabwe ibyiringiro. Abakwiriye kubigira bose babigire, kandi abadakwiriye kubigira nyine bafite ikibazo mu rugendo rwabo rwabanje, nta kindi wabakorera. Ariko we twabanye muri iki cyigisho kandi wakurikiye Imana ukaba waragendanye nayo, reka Imana ikubashishe kugira ngo no muri iyi saha no muri ibi bihe tugezemo ukomeze ugendane n'Imana, ukomeze uyiringire. We kuba nk'umuntu biteriya ngo waje gutinya umugore kandi abona ahantu Imana yamunyujije, kandi ngo Imana yifuzaga kumuha indi nsinzi ikoresheje kurwanya uwo mugore. Kuba twacika intege si icyaha, nta muntu wigeze ugira ubuzima buri ku murongo ugororotse butigeze bugwaguza. Ba Eliya bacitse intege, ariko Imana ntiyigeze ibategera mu ntege nke zabo ngo aho hantu aba ariho ishinga agati ivuga iti ngaha ahantu h'ingenzi ngomba kwitaho. Imana yashatse uko ibazahura, kandi ahantu bagize imbaraga Imana aba ariho ishinga agati, aba ariho iremereza ndetse aba ariho ishingira. Imana rero niba waranagize intege nkeya uyisabe imbabazi, kandi uyisabe kuzakurinda kuzongera kugira intege nkeya no gutinyishwa n'abantu, ahubwo ujye ukomera mu masezerano yayo. Ku iherezo ry'uru rugendo uzabashe gutabaruka no gusubiza amaso inyuma ushima Imana, ureba aho yakunyujije, uhimbaza izina ryayo. Reka Imana ishoboze umuntu wese kubw'ubuntu bwayo, mu izina rya Yesu, amena. Reka mu buryo bwo gushima Imana duhombeke amaso maze dusenge. Mana yacu ikiranukira kudukiza, ituye ahirengeye mu bwami bwo mu ijuru, soko y'ibyiza, turagushimye kubw'imbabazi zawe nyinshi no kubw'imigambi yawe myiza. Turagushimira ko waturemye ukadushyira kuri iyi si. Ntabwo ari twebwe twizanye kuri iyi si, niwe wahatuzanye, ni wowe utumye tukiyiriho, atari uko mu isi ari heza nta n'ingorane zihari, ahubwo kuko ubishatse turacyayiriho, uhabwe icyubahiro. Biragaragara ko uko tugenda twigira imbere dutera indi ntambwe, turinjira mu bihe bikomeye cyane, ibihe bidusaba kwizera gukomeye gushobora gushikama ku masezerano y'Imana. Turagusabye ngo utubashishe nk'uko wadushoboje mu rugendo rwatambutse, ukaba waradutoranyije kandi ukaba warakomeje kuduha ubufasha. Turagusabye ngo no muri iki gihe uduhe ubufasha. Umwanzi araturakariye cyane muri bwa buryo ijambo ryawe rivuga yuko azerera nk'intare yivuga ashaka uwaconshomera. Araturakariye cyane muri bwa buryo ijambo ryawe rivuga yuko afite umujinya mwinshi kuko azi ko asigaje igihe gito. Ariko tunejejwe no gushyira ubugingo bwacu mu biganza byawe. Ibiduteye ubwoba byose turabikuzaniye kugira ngo wowe wahanganye n'ibiri mu isi ukabitsinda utumara ubwoba. Utwumvishe buri muntu wese ku giti cye kuri mu ruhande rwe, kandi udushoboze kwishimira ubwo bufasha n'iyo nkunga. Dushima izina ryawe. Urakoze kuko twumvise, ngaho turebere ibyiza by'ingenzi byatugirira umumaro, byazatuma tukubona tukagusanganira. Ubiduhera ubuntu tubisabye mu izina rya Yesu. Shikamye ku masezerano meza, nubwo naba mbuze epfo na ruguru, ijambo ry'Imana rimpa gutsinda. Shikamye ku masezerano, shikamye ku masezerano y'umucunguzi, masezerano y'umucunguzi wanjye. Shikamye ku masezerano y'umucunguzi, masezerano y'umucunguzi.